Nyagasani Yesu nabane namwe. Amagambo yo mu Ivanjili ntagatifu uko yanditswe na Luka. Muri icyo gihe Yesu yabwiraga abigishwa iby'ihindukira rye. Nuko arababwira ati mwitonde rero. Hato imitima yanyu idatazatwarwa n'ubusambo n'isindwe n'uducogocogo rw'ubuzima maze uwo munsi ukazabagwa gitumo. Kuko uzatungura abatuye ku isi bose nk'uko umutego ufata inyamaswa. Mube maso kandi musenga igihe cyose kugira ngo muzabone intege zo guhunga ibyo bintu byose bizaza no kugira ngo muzashobore gutunguka mu maso y'umwana w'umuntu. Iyo ni Evangeli ntagatifu. Bavandimwe, none n'umunsi wa nyuma w'umwaka wa liturujiya A. Uyu munsi nimugoroba turatangira undi mwaka mushya wa liturujiya B. Ejo akazaba ari icyumweru cya mbere cya divine. Amasomo rero aragaruka nyine ku iherezo ry'ibihe. Isomo rya mbere ryavuye mu gitabo cy'umuhanuzi Daniyeli riratubwira iby'inzozi za Daniyeli. Abantu akenshi bakunda kwibanda kuri biriya bintu biteye ubwoba, bibaza ibyo ari byo, bibaza icyo bishatse kuvuga. Rimwe na rimwe bakagira naho mu by'ukuri ari ukubura urukundo babyitirira abantu, kumva baravuga ngo papa kanaka niwe wawundi uvugwa kwa Daniyeli mu murongo runaka. Biriya ntabwo ari byiza, biriya ntabwo ari ubukristu. N'umukristu waba abigenderamo aba yatari. Ubutumwa bw'ingenzi buriri mu isomo rya mbere ni ubu ngubu, butubwira ko ingoma zose zizegurirwa Nyagasani. Nibyo twizizaga ku cyumweru gishize. Ko ibi bikoko twumvise uko ari bine, uko byaba bimeze kose, abantu baba aribo bose nta bushobozi bafite, ntabwo ari bafite ijambo rya nyuma. Icyo gutahana uyu munsi rero ntabwo ari ukwibaza biriya bikoko ngo abantu bavuge ngo ni kanaka se, oya, ahubwo ni ukwita ku cy'ingenzi. Twumva kuva ku murongo wa 26. Urukiko ruzashyirwaho ba bantu nyine bakora nabi, abo aribo bose banyagwe ubutegetsi, barimburwe kandi ubutegetsi bwabo butsiratsizwe burundu. Ubutegetsi n'ubwami cyumwe n'ubwamamare bw'ibihugu biri munsi y'ijuru bizegurirwa umuryango w'abatagatifu b'umusumba byose. Ingoma ye ni ingoma izahoraho iteka. Ibyo ni byo turirimba mu ndanga kwemera ya kwacu. Ingoma ye izahoraho iteka. Ingoma ya Kristo. Ingoma zose zizamuyoboka zimwumvire. Icyo guha agaciro rero ni uru rugendo rwo kwitagatifuza. Ntabwo ari kujya kwirirwa umuntu yibaza ngo birabiko ko bivugwa ngo ni bande, ninde wagize. Oya. Icy'ingenzi ni ukwitagatifuza kugira ngo uzabe muri aba bazaba bari mu mubare wabazegukana ingoma izahoraho iteka, abazaba bari mu ngoma ya Kristo. Kuko iyo umuntu atangiye kwibaza uwo muntu uvugwa, birangira akenshi na kenshi abantu bacumuye, abantu baciriye undi urubanza. Senyeri kanaka yavuze atya, papa kanaka yavuze atya, umutegetsi kanaka yagenje atya, ukamuciraho iteka. Kandi Imana niyivuga ngo ntimugacire urubanza, wowe haranira kwitagatifuza kugira ngo icyo gihe ingoma y'ibyiza izaza, ingoma ya Kristo izaza, nawe uzabe uri muri uwo mubare. Birababaje ko hari abakristo bakora ku izi nyigisho zivuga ngo kanaka niwe uvugwa muri iki gitabo hana. Ntabwo ari byiza. Ibyiza ni uko duharanira kwitagatifuza kugira ngo twese tuzegukane ingoma.
icyemezo turagifite emwe abo bantu nabo baharananira no gusenya ingoma ya Kristo icyo tuzi nuko batazabigeraho uko babigira kose Yesu ni we wavuze ati Petero rutare kandi kuri urwo rutare nzubakaho kiriziya yanjye n'ububasha bw'ikuzimu ntacyo buzayitwara nta mpamvu yo kwiteranya n'Imana ucira imanza abantu yiremeye uvuga ngo nibo bikoko ngo niboki ntabwo ari byiza ahubwo weharanira ubutungane kugira ngo uzabe uri mu mubare w'abazima ingoma kimwe na Kristo rwose inyigisho zibaza kuri ibi bikoko bine bituma abantu bacira abandi imanza bihoshe mu ba Kristo ahubwo duharanire kwitagatifuza icyo dukura rero mu isomo rya kabiri ariyo vanjiri ry'uyu munsi n'ubu butumwa nyine Yesu atubwira mwitonde twitonde twese buri wese wumva ibi ngwibi aho ari aho ava akagera imitima yacu itazatwarwa n'ubusambo n'isindwa n'uducogocogo tw'ubuzima icyungu dusigaye tuvuga ngo ni shuguri maze umunsi w'Imana kazatugwa gitumo aho kuzajya mu mubare w'abazima ingoma na Kristo tukazajyana na biriya bikoko bivugwa bigatsiratizwa burundu kuko umunsi wa Kristo uzatungura abatuye ku isi bose nk'uko umutego ufata inyamaswa abageze mu ishuri buriya Kristo ibyo yatwigishije by'umunsi we uzaza umeze nka interrogation improvisée muziko haba ubwokobirwa interrogation aba interrogation avise ni ya indi mwarimu ababwira ati none turi ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 12 ku itariki 5 z'ukwezi kwa 12 mwitegure ko nzababaza aho nizere twari dufite umwarimu katubwira ati ku itariki 5 z'ukwa 12 dufite interrogation muyitegure ku itariki enye akaza akatubaza icyo giye akaba duhaye interrogation itategujwe interrogation improvise utiteguye rero murumva uko bimugendekera rimwe na rimwe no ku itariki 5 nyine akongera akatubaza umunsi wa nyagasani rero nawo uzaba umeze nk'interrogation improvise yabarimo baza bakakubwira bati twarakwigishije subiza watahanye iki mu byo twavuze Yesu rero yatubwira kwirinda isindwe kwirinda ubucogocogo bw'ubuzima kwirinda ubusambo byose ni ukutubwira ko tudakwiye kurangara ngo twibwire ko umunsi w'Imana uzaza ari interrogation avise oya ni ngombwa guhora twiteguye nk'uko umunyeshuri mwiza wabashaga gutsinda uwo mwarimu n'uwahoraga nyine yiteguye igihe mwarimu yasohokaga yasubiragamo ibyo twize mwarimu yaba ari buze kutwigisha akongera agasubira agahora yiteguye Yesu nawe nuko nguko n'icyo kigereranyo cy'ubuzima bw'uyu munsi twafata ese uhora witeguye cyangwa ibintu bidafite agaciro nibyo bitwara akanya kacu ntatubuje kujya gushaka ubuzima ariko aratubwira ko mu gushaka ubuzima akanya ko gusenga ntikagomba kubura ugahora witeguye nkuko uwo munyeshuri bitamubuzaga kujya gukina kujya kuganira n'abandi kujya kubaho nk'umuntu usanzwe nyine ariko agahora aziko agomba gushaka akanya ko guhora ari ku murongo kugira ngo mwarimu natubaza azasange bari ku murongo umwe na Yesu nicyo atubwira mwijya muri shuguri z'ubuzima ngo mwibagirwe ko icyerekezo cy'ubuzima bwanyu ari uko igihe kimwe nyagasana azaza mubishakira akanya ibintu byose bigende ku munzani twe guta umurongo twe guta umunzani kugira ngo icyo gihe nyagasani naza azasange buri munsi turi abantu bafata akanya ko kwitegura igihe azazira rero azasange twiteguye nk'uko rero nari mbivuze haruguru umuntu ujya kurirwa abaza iby'ibikoko bivugwa muri Bibiliya haba mu gitabo cya Daniyeli haba mu gitabo cy'ibyahishuwe akirirwa anajya impaka nikana kuvugwa sikana kuvugwa abarimo guta igihe abari mu ducogocogo tw'ubuzima tudafite icyo tuvuze ahubwo umwiza ni wa wundi ufata akanya ko kubaho muri ubu buzima kandi buri gihe agahora ashaka akanya ko gusenga ko kwiyegereza Imana kugira ngo ahore ari ku murongo bityo akazabasha gutunguka
mu maso y'umwana w'umuntu igihe azazira. Dusaba inema rero yo kutarangara, dusaba inema yo guhora twiteguye. Nyagasani naza kimwe n'aba bakobwa batanu bavugwa mu ivanjiri, tuzajye kumusanganira amatabaza yacu yaka. Nyagasani Yezu nabane namwe.